Nari ko nzapfa cyane nshingiye ku bibazo nanyuzemo nabonaga n'umwana ashobora kutaba muzima ariko ni muzima nta kibazo afite hari ibyibuhiye arafite ingingo zose nta kibazo afite wow byibushye kubi arabyibushye nanjye naratunguwe nibwo nabyara umwana munini kuriya njye mbyara utwana dutoya kunze bayago TV show twizere ko mumeze neza mushe standukanye muherereyemo ubwo tugeze mu karere ka Rubavu ni mu murenge wa Rugerero nibyo murenge wa Rugerero murenge ni Rugerero se cyangwa okay tugeze mu murenge wa Rugerero aho tugiye kureba umudamu wanya kwigendera Big Boss uyu munsi twavuze tutereka tumufashe tumuhembe amaze icyumweru niba ari icyumweru n'igice gutyo bibiri yibarutse umwana mwiza cyane rero niyo mpamvu twavuze ngo reka uyu munsi tujye kumuhemba tumwe mu dukoresho tw'abana tw'ingenzi nitwo tumushyiriye uyu ni umwe mu nshuti z'umuryango duhuriye hano ubwo tureka dufashe ubundi tumusure tumugereho tumenye uko ameze gusa inkuru nakubwira nuko yibarutse neza ameze neza nta kibazo na kimwe afite reka rero tugere mu rugo tuganire nawe twumve nuko ameze ibyo ni byose mukomeza kubikurikirana n'ubundi kuri YAGO TV show I'm
Reka tubasuze bakunzi ba Yago TV Show twizere ko mumeze neza mu cyose tandukanye muherereyemo. Aha ngaha ni mu murenge wa Rugerero nk'uko nabikubwiye tugitangira tukinjira mu muryango hano. Turi mu rugo, turi kwa nyakwigendera. Habana abashaka Thomas wamenyekanye nka Big Boss, turi kumwe na Madamu we. Ubushize murabyibuka ko twari turi kumwe nawe buri gihe gitongo yibaruke. Turashima Imana ko yibarutse neza. Bimwe mu byo yabasabye arababwiye ati munyemerere mungenere inkunga y'amasengesho nzabyare neza. Turashima Imana ko yabyaye neza nubwo ari bubyivugire. Turashima Imana ko yabyaye umwana mwiza cyane, ko yabyaye umwana udafite ikibazo n'ibindi byose araza kubibabwira. Tugeze mu rugo rero, ni mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero. Harya kagari ni akahe? Kagari Kakabirizi. Umudugudu wa Ruhangiro. Umudugudu wa Ruhangiro. Ubwo abaturage bo mu mudugudu wa Ruhangiro, akagari ka Kabirizi, umurenge wa Rugerero, ndabasuje cyane. Imana ikomeze kuba umugisha kandi ikomeze ibarindire ubuzima. Twongeye twabagendereye rero nekarebo mu bushobozi bukeya. Twavuze tureka dusimbuke tuve i Kigali tuza tuguhembe, kubera ko buryo umubyeyi yibarutse abagomba guhembwa. Akoze cyane. Hanyuma umeze ute? Abo wasabye amasengesho ese byaciyemo neza? Hari ibyo nakuvugiye ariko reka bari ubyivugira. Ubuzima bwawe bumeze gute? Ubuzima bw'umwana bumeze gute? Nge n'umwana duhagaze neza cyane cyane pe, kubwo imbaraga z'Imana nta kibazo mfite. Umwana nta kibazo afite, tumeze neza pe. Ntacyo nashinje Imana. Ntacyo washinze Imana. Ku munsi nyirizina wo kwibaruka wari umunsi umeze gute? Ndabyibuka ko waranyandikiye ngira ngo urambwire utubundi kwa muganga ngiye kubyara, ngira ngo bukiye bwo nibwo nyirikiye ngo nabyaye kandi nabyaye neza. Uriya munsi byari bimeze gute? Wabyutse umeze ute? Ese umenya ko muri icyo cyumweru ushobora kuzibaruka bwo wari umeze ute? Ibyo ntabwo byari byoroshye nyine, kuba mu nzu wenyine ntabwo biba byoroshye. Nabagaho gutyo ngumva ko nta muntu nabwira ikibazo mfite, ndabyihererana nza kujya kwa muganga gucya gusa njyenyine. Nari ndi njyenyine. Abana basiga hano? Yego basiga hano. Nabo baturanyiye narababwiye ngiye kwivuza ndaje. Nageze kwa muganga nari nzi ariko ko bari bumfashe kubera ko naburagaho iminsi ngahe, ngira ngo nibura iyo minsi isigaye nzageramo ndavuga reka ngire kwa muganga ngiye guca muri ekogarafi ndebe uko bimeze. Ubwo nagezeho nsanga ndiho kubyara, ariko nyuma kubyara byaranze biba ngombwa ko banyopera vuba vuba byihuse. Umuntu wangezeho ubwa mbere, mbese umuntu yambonyeho mfa muri koma, narahageze nta muntu nari ndi kumwe nawe, nta kintu nari mfite cyo gushiramo umwana. Wagiye wowe uzi ko utari bubyare? Ugezeho kwa muganga barebye umwana mu nda aravuga bati wowe ugomba kubyara. Nari mbura iyo minsi nyine mvuga ariko nari ngiye guca muri ekogarafi ngira ntebe nimba umwana akimeze neza. Ubwo ngezeyo nsanga iyo minsi ntabwo ari ngombwa,
ubwo nsanze iyo minsi itari ngombwa byabaye ngombwa ko bahita bambaga kubyara nago byara neza nago byari birakunda n'icyane bambwira ko bagiye kumbaga nakundi narinjiye muri sale dopu nagenda ndabagwa ndi njyenyine nta muntu mwajyanye ntaki telefone nyihereza abaganga nibo bari bayifite cyakora kubera ko nyine ubu haje sisiteme nziza bambaze tuvugana ubwo nza kubabwira nimero bamamagarira bayihamagara banzanira ibikoresho by'umwana umuntu wa mbere yambonyeho mvuye muri koma nsohokanye n'umwana tumeze neza nta kibazo nagize n'umwana nta kiyagize ubwo haciye umunsi umwe niwe nahamagaye ubwa mbere ngifite telefoni nandikiye bwa mbere ndi kwa muganga n'abandi ariko nagiye mbahereza utumesaje ati ndi kwa muganga mu nsengere ndi kwa muganga bakimara kumbwira ko ngiye kubagwa ariko byasohotse neza abantu banywereye amasengesho pe barakoze ndabashimiye harya Frank umubyara warabazwe oya hanyuma umukurikira ndabagwa umukurikira ngo ninde ni fani hakurikiraho babu warabazwe ndabagwa ni warabazwe no kuri wa kane naho ndabagwa ubundi bigenda gute kugira ngo umuntu abe yabyara umwana w'imfura mubyare neza ku mwana wa kabiri abagwe cyangwa wa gatatu cyangwa wa kane akeshi rimwe na rimwe haba hanari ikibazo nuko umwana w'umuntu akora n'Imana igakora ibyayo kubwo abana b'abantu nago babe bifuza ko byagenda neza cyakora kuri babu we nari ncukiranyije kariyo mpamvu naho fani we byaranze neza hafi yo gupfa ba ngombwa ko bamfasha babaze Imana iba ikora ibyayo no kuri uyu nguyu rero nani uko byagenze ahubwo ni njye Imana yangiye tigera kwa muganga urebe uko bimeze y'amasengesho nyine yagize umumaro iyo ndavuga ngo njye kwa muganga ntindire cya gihe nijyane kwa muganga na nuko numvaga nshaka imodoka kuntu n'abagameze navuye hano ngera mu mujyi Gisenyi n'amaguru yanjye yego ndagenda ngezeyo nsanga nduho kubyara iyo ndavuga ngo nijyane yo gucyukura nyine mpanaribagiranye ariko Imana yarahabaye nabanywereye amasengesho pe ndabashimiye harya wibarutse umukobwa ni umukobwa birumvikana ko wari uvuze uti Fani nawe byaranze kugera aho gupfa birumvikana ko abana b'abakobwa banza bakugora cyane kugira ngo bavuke ntabwo mbizi ntabwo muri Imana niyo ibizi kuko ari ibisobanura reka dushime Imana ko byagenze neza dushime Imana ko yarinze ubuzima bwawe ikarinda n'ubuzima bw'umwana wari kubabara cyane iyo nk'umwana wawe avuga akagira ikibazo umumaranye amezi 9 mu nda waramubabaranye wari kubabara cyane ariko turashima Imana ko wabayeho ndetse kandi n'umwana akabaho ibyo ari byo byose abantu bose batanze amasengesho kuri uno muryango Imana ibahe umugisha reka tubasabire umugisha kandi mwarakoze cyane imibereho imeze ite nyuma yo kwibaruka hari abantu bari batangira kuza kuguhemba byifashe bite cyangwa tubaye aba mbere nk'abaye aba mbere hari umaze igihe kingana iki maze ejo nzaba nushushe iminsi 14 ubu mfite iminsi ubu tuvugana iminsi 15 maze ni ukuvuga ngo ni icyumweru n'iminsi ijya kuzuza ibyumweru bibiri yego iminsi 6 hanyuma nyuma yo kwibaruka ubuzima bwifashe gute ntaho nyine gucya kubera Imana n'abana banjye mu nzu yego turatusha Imana niyo igikora ibyayo ariko nimwe mubaye aba mbere pe kuvuga kuza kundeba yego ntibivuze ko umuntu usa nimwaramutse mute arabaraza aho kuvuga ni mfite iki nce kureba umuntu nimwe mubaye aba mbere reka tubishimire Imana nk'uko twari twabisezeranye kandi twagombaga guhigura umuhigo twe twahize tuvuga ko niwibaruka amahoro niwibaruka neza tuzaza kandi niyo bitari kugenda neza ariko ukabaho twari kuza rwose twari kuza kuguhemba nk'uko n'ubu ngubu atari umunsi wanyu watuje hano tuzagaruka kandi tuzi neza ko tuzagaruka tugasanga mukiri bazima mumeze neza hanyuma Frank ndabona amaze kuba umugabo n'umusaza Frank yabaye umugabo rwose fra abonye ko kandi kana kaje
warakabonye hanyuma fani fani ngwino hano ngwino hano kwanza wowe bimeze bite eh neza meze neza kunaga ibere zongera kuryonka akandi kana kaje uzongera kuryonka se eh wabonye akandi kana kameze gute Kameze neza. Okay, ngakomeza birira kabombo kawe. Babu, ngwino hano nawe. Agarara hangaha imbere ya mama. Hangaha. Gasuhuza abantu barimo kukureba. Basuhuze bavugira hano. Basuhuze tumeze mute. Mamaze mute. Ehe bibwire. Amazina yawe witwa nde? Mugisha Fiakiri. Kuki bakwita babu? Ninde wakwise babu? Mama. Ehe akandi kana mama yabyaye warakabonye? Kameze gute? Kameze neza. Kameze neza. Murasa? Murasa. Oya. Karasa nande? Papa. Karasa nga papa. Wow. Papa se uramwibuka. Uramwibuka ukuntu yasaga? Okay, ngagende wongere wicarire hariya. Aba ni abana ba nyakwigendera Big Boss yasize abana batatu ariko hamaze no kuvuka wa kane ariko nanone mwibuke ko hari n'umwana w'imfura ye yabyaranye n'umudamu mukuru we mukuru hari uri umusore yitwa nde Ngabonziza John hanyuma akaba yaritabye Imana abana n'uyu mudamu mubona hano ari we unamufitiye abana benshi kuko afite abana be bane uyu munsi rero twongeye turavuga tutereka tuze tumuhembe nyuma yo kwibaruka kandi turashima Imana yadushoboje tukaba twageze Irubavu amahoro tukaba twanabashije kugera hano amahoro ibyo ari byo byose abagusengeye abakubaye hafi ntiwabura message bagenera message abose message mbahaye pe barakoze cyane abakurikirana YAGO TV show kuko banwereye icyo sengesha ariho babikuye ko nari basabye barakoze mani zabakubire 77 yego hanyuma ndabona inzu noneho irimo kugenda ivugururwa gake gake hari uko Imana yaciye inzira nyine na kubikora uko nguko naratebye mbona ko ni nza kugira kuzana uruhinja aha hantu hari imbe imeze uko zajyamo fosa buri munsi nari mfite televiziyo ndavuga rero na hantu ihuriye n'umwana wanjye mbonye ibintu byanze ndayigurisha televiziyo uzongera uyigire izina rya Yesu uzongera uyigire izongerize kandi niza izaziruta iyo wari ufite kandi ndabizi ko ntabwo ari kera nge rero mbaho mu kwizera mbaho mu kwizera izaza kandi ntabwo ari kera rwose abantu bose badukurikiye bifuza kuguhemba turaza gushyiraho uburyo bwo kuguhemba turaza gushyiraho nimero ya telefone yawe hanyuma n'umuntu ushobora gukorwa ku mutima n'iki kiganiro akavuga ati njyewe uwo muryango mwemereye televiziyo ku buryo nazagaruka hano iyo televiziyo tuyizanye ashobora kunyandikira yanyandikira kuri Instagram yanjye ni YAGO for real cyangwa se kuri nimero y'abakiriya ni nimero dukunda gushyira ku biganiro ni nimero iherwa na 68 niba mbyibuka neza ni 079 ariko indi mibare ibanza ntabwo nyibuka neza gusa iherwa na 68 arimo 68 inshuro ebyiri iyo nimero mushaka kuyireba ku biganiro byacu biherutse mwayibonaho hanyuma rero ntabwo dushaka gutindana dore ko uracyari ku kiriri umwana aracyari uruhinja mu bushobozi bwacu buke birani byo twabashije gusangira nawe pampa z'umwana igikoma isukari yakoze cyane ndetse na umwe yo gufura twambara utwe nibindi uko tuzagenda dushobozwa uzajya ubona message zacu zikugezeho hanyuma dusoza ikintu umva wasaba abadukurikiye barimo kutereba kano kanya ubundi ngewe soreshe bwa buryo gukunda umuntu wifuza kuguhemba yabinyuzamo kugira ngo aguhembe abantu bakurikiye YAGO TV show
mbere ho nkitwite nari nange meze ngumuntu wihebye nari nzi ko nzapfa cyane nchingiye ku bibazo nanyuzemo nabonaga n'umwana ashobora kutaba muzima ariko ni muzima nta kibazo afite hari ibyibuhiye arafite ingingo zose nta kibazo afite wow byibushye kubi arabyibushye nanjye naratunguwe nubwo nabyara umwana munini kuriya mbyara utwana dutoya ako kiracyo cyaje kimeze ukuntu nibikana utamenya manikima neza ntanababaye nta n'umuntu umenye sisinzi Imana ifite uko yabigenje nta n'umuntu ndiriye bikabije ati mfite ikibazo cy'uko ngiye kubyara Imana imomereze uko ubu ikintu nasaba abantu bo kuri YAGO TV show abayikurikira ubuho ubundi ngo njya numva president atubwira ngo ho kugira uzigisha umuntu kurya ifi uzamwigishe kuyiroba kuvuga ngo ubufasha bama uwamereza ubufasha bwiza nuko yamakaze ngakora ngajya ngora n'icya nakoze yego byo byaba byiza n'undi washaka kumva ubufasha bundi kampereza ubwo kwiga kw'abana kwiga kw'abana ibyo ari byose abadukurikiye barabyumva ushobora kuvuga uti reka ngiyewe bano bana mbarihirira umwaka w'amashuri umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu waba ugize neza n'abana bakiga mu mashuri matoya ariko nzi neza ko uramutse icyo bakorera ntabwo uno muryango wazakwibagirwa uramutse uhaye akazi uno mu mama waba umufashije byinshi nk'uko abyivugira ntabwo ujye utekereza ku kintu wakora wenda wikoreye mu gihe wabona nk'igishoro kuruta kujya mu kazi wenda kaguhemba ku kwezi rimwe na rimwe wenda amafaranga ntaziri igihe ubushobozi bwabonetse impamvu natse akazi nuko mbona ntago ubushobozi ntabwo bwo kuba nakikorera mfite ubushobozi nakwikorera ariko ntabwo ubutekereza ko wakwikorera iki uramutse ubonye ubushobozi mbonye ubushobozi se biterwa n'ubushobozi naba mfite byo gukora byinshi birahari ariko ubushobozi ntabwo nk'igishoro byibuze bawumva watangirana bitewe n'ibyo uteganya wumva wakora nk'igishoro kingana gute guhera kuri miliyoni wakora ariko mbona ntayo nabona ushobora gusanga rero hari umurimo kuri kino kiganiro we wumva rwose iyo miliyoni yayitanga ariko ukabona ugashinga ubuzima ugatangira ubuzima bwawe uwo muntu aramutse ahari akaba yifuza gukorera uwo mugisha ni ukuri Imana imuha umugisha kuko hari abantu bashobora kureba kino kiganiro bakumva bakozwe ku mutima n'ubuzima ubayemo bakumva bakozwe ku mutima kandi baributse bibuka uburyo babanyemo n'umugabo wawe uburyo umugabo wawe yabasetsaga bakavuga batereka natwe tugira icyo dukorera umugore we abo bantu niba bahari reka mbashimire kandi ndabizi neza ko batabura it's a matter of time no kubiha igihe tugasenga ariko abagira neza bariho kandi baracyariho reka nshimire ko icyo kintu mu kwizera kizageraho kigakunda tukabona byibuze iyo capital ya miliyoni imwe kugira ngo ube watangira business yawe byibuze n'abana ubarihirira ariko ufite naho ukura hanyuma bwa buryo bwo kuguhemba ni uburyo nifuza ko umuntu wese wumva yifuza kumugurira agakombe k'umwana kumugurira amavuta y'umwana kumugurira buto kumugurira isukari igikoma cy'umwana tujye gushyiraho nimero ye ya telefone hanyuma iyo nimero tukubwire n'amazina ibaruyeho kugira ngo uwifuza kugira icyo yohereza akinyuze kuri iyo nimero ni nimero kanze nyiba somere niyo muri buze kunyuzaho ubutumwa bwanyu ni 0781 31 62 91 siyo ni 0781 31 62 91 ibaruye kuyahe mazina niyo nsingiza Olive niyo mazina ibaruyeho niba wumva hari icyo wakora niba wumva hari ubushobozi buto rwose ntabwo bwa buri cyo bukora ushobora kuvuga uti ngiye mfite igihumbi reka nkimwoherereze
araza kuguramo isukari kiro kimwe cyangwa se inusu nge mfite 500 reka nyamwoherereze kubera ko umugabo yaranshimishije umugabo yaransekeje umugabo we yabanye neza nange mu buryo bumwe cyangwa ubundi nago kubana n'umuntu neza biba bisaba ngo mube muri kumwe mwe mugendana oya umuntu ashobora gukora ikintu gakora ikiganiro kikagusetsa ugaseka rwose stress igashira ugasanga nawe ugize ubuzima bwiza kubera cya kiganiro rero umuntu ashaka kugushimisha mu buryo bumwe cyangwa ubundi niba rero big boss warigeze umukunda cyangwa ukaba wumva ushaka kwifatanya n'umuryango we iyo nimero mbabwiye niyo ushobora koherezaho ubufasha bwawe uko bwaba bungana kose twabwakira ndayisubiramo rimwe ni 0781 71 362 91 kandi ndabizi ko mutajya mu ntengo niba ushaka kumuhemba rero nyuza kuri iyo nimero umuhembe nzi neza ko azampamagara akambwira ati ibintu nabonye ni ibitangaza abantu barampembye ku bwinshi umunsi nzanagaruka hano nzi neza ko azambwira ati hari icyakozwe kandi Imana ibaho umugisha reka tubyizere ko mugiye kubikora ushobora kuba wari warabuze uburyo wamwoherereza akantu ko kunywa cyangwa se akantu ko kurya abana be hano nabo baba kenewe utwo tubombo utwo tubiswi n'ibiki wende uvuga utireka ngurira abana amabiswi ariko warabuze kubigenza nimero niyo ngiyo unyuzeho ubutumwa bwawe turagushimiye Imana iguhe umugisha turimo turasoza rero message yawe turimo turinjira mu minsi mikuru ya Noheli n'ubunani message yawe ku bantu bagukunda babonye ikiganiro cyawe barambwira bati umama aratuje turamukunda dukunda ko yitangira umuryango uko ashoboye ubundi twe dusoze message yawe kuri abo bantu dusoze kuri abo bantu ndabashimiye cyane yego kuba bankunda batanzi kumbona gucya ku foto ndabashimiye Imana igibambera umugisha haba uwabatekereza kuvugana ikamufashe gucya kuko mfite ubushobozi Imana umuhe umugisha haba udafite icyo afite kavuga ati ariko uriya muntu akantekereza neza gusa nawe Imana ijye imuhe umugisha reka tubashimire cyane mwe mwabanye natwe shimire Scott umusore wa hano muri Rubavu wamerekeje sinzi niba wamubonye ni umupapa w'umushuti wanjye kandi ujya ugerageza kwitanga nshimire na Joe ntabwo twazanye ariko twari dufitanye gahunda aza kugira impamvu itunguranye ntiyaboneka nshimye Imana ko twageze hano amahoro namwe reka mbabwire ngo musigare ayandi mahoro muzajye mukomeza mudusengere uko dushoboye tubagereho mwakoze kuza mwakoze Imana ibahe umugisha pe murakoze